mwaramutse Yesu ashimwe. Reka turamye Yesu umwami w'abami. Amen. Unagira neza uza azina namita tanga ubugingo nyir'ubuntu ni Yesu nyir'imbabazi nyir'ubuntu bwinshi unagira neza uza amazina namita tanga ubugingo nyir'ubutungane ni wowe Yesu nyir'ubuntu bwinshi unagira neza uza amazina namwita tanga ubugingo nyir'ubutungane nyir'imbabazi nyir'ubuntu bwinshi unagira neza uza amazina namwita tanga ubugingo nyir'ubutungane nyir'imbabazi nyir'ubuntu bwinshi unagira neza. Haleluya. Mazina namwita cyo nari nkenye nicyo yampaye nari nkenye imbabazi arambabarira nari mfite urubanza ambera umubone Yesu yo icyo nari nkenye icyo yampaye. Haleluya. Hari nkenye imbabazi arambabarira nari mfite urubanza. Haleluya. Umurengezi Egawe unagira neza mazina namwita Yesu. Hari igihe tubiko tukwita Muyageri mwiza mazina namwita Goye mukiza mazina namwita Megawe neza ugira neza mana mazina namwita tanga ubugingo nyir'ubutungane n'imbabazi nyir'ubuntu bwinshi kunagira neza buza mazina namwita. Turagushima Yesu. Tubura nyine uko tubivuga, tubura uko tubyitwaramo, tubura uko tubikubwira. Ikintu wadukoreye igorogota, urukundo watweretse igorogota, icyo wadufatiye igorogota, icyo waduhesheje igorogota. Haleluya. Tubura uko tubikubwira. Ni ibintu birenze, ni ibintu tukuburira amazina, tukubura umwifato, ariko wumve ko tugushimye. Igitondo wumve ko tugushimye, tukuramburiye amaboko. Mutanga bugingo, waduhaye ubugingo twebwe abari gupfa tuzize ibyaha byacu, waduhesheje ubugingo. Ntitugipfuye ngo abamwakiriye abamenye izina ry'abakwizeye Yesu
nitugipfuye ntacyo tuzaba, kubera ko turabaraganwa nawe. Turagushimiye, ndagushimiye mwami, ndagushimiye Yesu, ndagushimiye Nyirimbabazi, ndagushimiye Nyirubuntu, ndagushimiye Mutware. Numva mbuze icyo mvuga, gusa wumve ko ndi kuririmba nkaguhimbaza. Mutanga bugingo we Nyirubutungane, Nyirimbabazi, Nyirubuntu bwinshi. Oh haleluya. Ugira ubuntu umunsi ukira Mana, ugira ubuntu bwawe nibwo butubeshejeho, ubuntu bwawe buduhaye igitondo, ubuntu bwawe butumye tuvuga, ubuntu bwawe butuboneyemo imbabazi, ubuntu bwawe tubwicayemo, ubuntu bwawe tubuhagazemo, ubuntu bwawe tubugendeyemo, ubuntu bwawe buduhaye undi munsi, ubuntu bwawe buduhaye igitondo, ubuntu bwawe buduhaye amashimwe, ubuntu bwawe buduhaye guseka, ubuntu bwawe buduhaye imbabazi, ubuntu bwawe butwongeye kurama, ubuntu bwawe. Haleluya. Uduhesheje byose, mu mbabazi biracyashoboka, mu mbabazi mu kubabarirwa biracyakunda, mu kubabarirwa biraremeka, mu kubabarirwa biremera, mu kubabarirwa ibyavuyeho bisubiraho, mu kubabarirwa bari kure bigizwe hafi, mu kubabarirwa haboneka impinduka, mu kubabarirwa haleluya haboneka ubuzima. Twebwe abari bapfuye, mu kubabarirwa twabaye bazima na Kristo. Haleluya. Turagushimiye, izina ryawe niryubahwe, izina ryawe nirihimbazwe. Haleluya, haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turarisanga muri Zaburi ya 85 umurongo wa 8. Zaburi ya 85 umurongo wa 8 haravuga ngo Uwiteka utwereke imbabazi zawe, uduha agakiza kawe. Haleluya. Uwiteka utwereke imbabazi zawe, uduha agakiza kawe. Reka dusenge uyu munsi, ubwire Imana ngo Mana, nkeneye imbabazi zawe bundi bushya. Imbabazi zawe zigere ku muryango wawe bari kusenga, imbabazi zawe zigere ku munsi wawe. Ubwire Uwiteka ngo Mwami, imbabazi zawe zigere mu byanjye, ko imbabazi z'Imana iyo zaje ibintu byinshi biribwiriza. Imbabazi z'Imana, ubwire Imana ngo Mana, imbabazi zawe zigere mu muryango wacu, ubabarire umuryango wacu. Ibyaha umuryango wacu wakoze bikakubabaza, ubitubabarire, wihanire umuryango. Uvuga ngo Mana, imbabazi zawe zigere mu rugo rwanjye, ibyaha byabarurirwaga ku rugo rwanjye. Ubwire Uwiteka ngo bimbabarire, ubwire Uwiteka ngo Uwiteka imbabazi zawe uzerekane mu rubyaro rwanjye. Ibyaha abana bawe bakora, urubyaro rwawe rukora, abo abana urera ibyo bakora, ubisabire Imana. Ubwire Uwiteka ngo Uwiteka igitondo imbabazi zawe zigere mu rubyaro rwacu. Haleluya. Ubwire Uwiteka tuwita imbabazi zawe zigere aho ntuye, zigere mu gihugu ntuyemo. Usengere igihugu cyawe ugisabire imbabazi, ngo Uwiteka utwereke imbabazi zawe. Ubwire Uwiteka tuyu munsi Mwami, imbabazi zawe zigere mu gihugu ntuyemo. Mwami, ugisabire imbabazi, ukihanire. Niwibuka n'ibyaha uzi igihugu urimo gikora, hari ibihugu biba bikora ibyaha ku mugaragaro, bitwa igihugu kizwiho iki cyaha, ubyihane. Ubwire Imana ngo Mana, iki cyaha tudarizwe igihugu kigikora, ariko kibabarire. Aho igihugu utuyemo, igihugu ubayemo, igihugu uvukamo, byose ubisengere mu izina rya Yesu Kristo. Ngo Uwiteka utwereke imbabazi zawe. Abo musenga, ubwire Imana ngo Mana, babarira abo dusenga, bene data tugirire imbabazi, tubereke imbabazi zawe. Ubwire Imana ngo uyu munsi Mwami, ndifuza ko wakereka bene data imbabazi zawe, bitamururire impuhwe zawe Mwami, zongere zigaragare. Mwabo dusenga n'ubuntu bwawe bwongere bugaragare. Haleluya. Ngo uduhe agakiza kawe. Vugisha ukuri, bene wanyu ntibakeneye agakiza? Ntihari bene wanyu batarakizwa? Ngo uduhe agakiza kawe. Haleluya. Hari abantu batarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, basengere. Bwira Imana ngo Mana, uduhe agakiza, baragakeneye. Ntuhweme gusenga niba wari banabasengeye. Ubwire Uwiteka ngo Uwiteka ngo abakwibutsa ntabwo dutuje, ndakwibutsa kagakiza kabarumuna banjye, kabasaza banjye, kababyara banjye, babakuru banjye, ubavuga amazina ati kabana banjye. Atuwite bakeneye agakiza, ngo duha agakiza kawe. Tuwite hari ahantu wadukiza, n'ahandi hantu ubona ko Uwiteka yagukiza. Gukiza ku Uwiteka akiza, agatanga agakiza, agakuraho ibyaha, akababarira ibyaha. Yesu agataha muri uwo muntu.
Yesu agataha mu muryango, Yesu agataha mu ngo, Yesu agataha muri buri muntu wese, agatahamo iwacu mu babyeyi bacu, Yesu agatahamo mu byacu, Yesu agatahamo. Iyo tumwemereye, iyo tumwemeye, iyo tumwizeye, wongera ubwire Yesu uti Yesu uduha agakiza kawe. Abaturanyi bawe basabira agakiza, basengere, bwira Imana ngo Mana wabahaye agakiza, wabigaruriye, wabatuyemo, kuko batuyemo ko twagira amahoro. Haleluya. Ntugusenga ukabwira Yesu, papa uyu munsi turatura, uduha agakiza kawe. Uyu munsi ugenda udukiza, kuri buri saha y'uyu munsi hazeho gukiza kwawe, hazeho gukora kwawe, bigendane n'imbabazi zawe. Mu mbabazi zawe udukirizemo abarwaye, ngo uduha agakiza kawe. Imana ikiza kwishi agakiza, hari agakiza Uwiteka abantu kakajyana agakiza n'indwara. Ubwira Imana ngo Mana abarwayi nabo bakize, abozi barwaye ubasengere, ngo uduha agakiza kawe. Ubwira Uwiteka ngo gira bukijije Mana, gira bukijije barwaye mu mibiri, gira bukijije barwaye imitima, barwaye mu marangamutima, barwaye mu mwuka, bugira bukijije Mwami. Iki gitondo Uwiteka umubwira agira icyo akijije mu bantu bawe, agira icyo akijije mu nshuti zawe, agira icyo akijije mu buzima bwawe nawe bwite, agira icyo akijije mu bawe. Haleluya. Izina rya Yesu ryubahwe, icyubahiro cy'Uwiteka kizamuke, gisubire kuba icy'Imana, kandi ntawe uzarwana ngo abone icyubahiro cy'Imana yacu, ntawe. Rero uyu munsi turasenga dutyo ngo Uwiteka utwereke imbabazi zawe, uduha agakiza kawe. Uwiteka anyereke imbabazi ze uyu munsi, kandi amagakiza ke, ankize mu nzira zanjye zose, ankize mu mibereho yanjye, ankize mu buzima bwanjye, ankize hafi na kure, ankize byangeragezaga, ankize abanzi, ankize abagome, ankize indyarya, ankize inkozi z'ibibi, ankize muri domene z'ubuzima bwanjye bwose. Uyu munsi nibyo twatuye, uyu munsi byo mataye n'umunsi wacu na buri saha y'uyu munsi, kuko Uwiteka ari we utugirira imbabazi, kandi akadukiza icyaha n'igisa nacyo, akadukiza muri byose. Haleluya, haleluya, amen. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer kuri mikoro. Ntimwibagirwe gukora subscribe, share, usangize n'abandi. Gira abantu bangaho ubyukije, ubabwire nabo bafungura umunwa basenge mu izina rya Yesu. Shalom.